abanyarwanda bajya bavuga ngo kudidimanga. Wow, ibyo ntago bikubangamira iyo uri kuririmba, numvise uri kuririmba neza, ntago biza buretse ndirimbe kugira ngo n'utabyitayeho abyiteho. Tambuka uze nkuhobere umubiri wanjye ushira ibicuro, nari nkukumbuye nkuganiriza amagambo y'urukundo, nari nkukumbuye. The Ben na Boulevard babafashije iki? Nari umuraperi Imana nubwo mvuga uko ndanarapa. Shirika riri neza ntabwo ugomba kuyiheza, ubuzima n'uruziga kuko ubuhora buto neza, uramenye n'uzi neza kwera yabi cyangwa heza, mu guhitamo kwa witonda umenye gushishoza ko bikorwa biboneye nibyo biza kweza, Imana izakuvivura mu bazo nayo bahuza, nitwara neza mu buzima uzabusoza neza. Nakora pirari. Okay. Ikiganiro nta kindi ni BTN. Bise byicanga. Bise byicanga. Ariko nari ngiye kuvuga ati ikiganiro nta kindi ni Melody d'Afrique mugezweho nanjye Jacques Kibamba. Kuri uyu munsi hari indirimbo nziza cyane bayise Kugukunda, ni a new voice featuring Jody's Peace. Indirimbo nziza ibaryohere. Mbashimire cyane mwese abakunzi ba BTN TV, murabizi ko ari utuntu twacu kugenda tubazanira abantu b'ibyamamare ndetse n'abandi bagiye batandukanye baba bafite ibyo bagezeho cyangwa se ibyo bakoze biba bidasanzwe cyangwa se amazina yabo aho amaze kugera. Uyu munsi turi kumwe n'abatipe uraje ubabone nawe, ni abahanga baracyari batoya kandi izina ryabo ririmo kugenda rizamuka neza cyane mu muziki. Mu gutangira batwibwira, ndagira ngo batangire nk'abahanzi badukubitira akaririmbo kabo kameze neza cyane gashyashya. Fitima mvibihumbi zituma ndushaho kugukunda, niyo byaba isegonda sinakureka ngo genda darling. Fitima mvibihumbi zituma ndushaho kugukunda, niyo byaba isegonda sinakureka ngo ugende dare. Nzagukunda paka, nzagukunda paka, my forever baby. Hey yo, ni Christian Zahabu from New Voice. Christian Zahabu? Yeah. Ukunde? Jacques Kibamba, Kimara Ntimba. Ngitandara rya Ritana. Bakandagira ntiritake. Bari hindukiza rikabakeba. Bari kwikiza rikaganda. Ninjye mugozi wananiye abandi. Guma guma guma. Rugamba zina yarugaruka kadeta bibonesha abafozi. Icyenda juru. Indyanya ya rupari ndongozi ya runyura abagabo. Yarongoye abadatana mu mataba ya gitara. Niyo mpamvu njye banyita Jacques Kibamba Kimara Ntimba. Ninjye nganji waririmba. Ninjye bavuze to. Niwo mara baririmba se? Cyane rwose. Wibamara gute? Uburyo bwinshi. Urebye New Voice ni groupe ibeshejweho no kugira ngo izane impinduka mu bantu. Iryo jwi rishya twagiye twumva amajwi menshi arasaza, ariko twebwe ryacu ni new. Niyo mpamvu tutakizeho boys n'ibindi bintu nk'ibyo. Niyo mpamvu mwise new voice. New voice. Ni muri ubwo buryo se umaramo abantu inini? Ego, nkoresheje ibihangano Kizahabu ntukibona. Baratubwira ukuntu ni Kizahabu rero. Ndi rusumira abasahuzi Rusasi n'Amajyambere umwa Musambata Inkotanyi ku rugamba Cyirima cya Rujugiro, icyuma cy'umusura aritwo Impara zaririmbye. Nka bitandara rya Ritana bakandagira ntiritake, uwarihindukiza rikabakeba, uwari kwikiza rikaganda. Bari ibi bintu ubundi ibyo bintu byo kwivuga gutyo ko bitamenyerewe mu bantu
baba jere reka mvuge bakiri bato nka mwebwe mwabikuye mwabyigiye he ya rero kwivuga no muco nyarwanda ntago ari ni ibintu twavutse dusangaho wenda nuko wenda abantu benshi bari mu rungano rwacu cyangwa bafite imyaka nk'iyo dufite badakunda kubikora ariko ntekereza ko iyo umuntu yivuze hari ikintu kinini cyane aba yerekanye ya so rero tugomba kubitandukanira ku bandi bitandukanira ku bandi uko mugaragara muracyari batoya sinzi nimba ari uko mbibona cyangwa no ku myaka ariko biba bimeze ariko bimeze ubundi new voice mwayitangiye ryari new voice ni group irambye ni group irambye cyane mu kibuga cya muzika kwatangiye mu mpera za 2015 mu mpera za 2015 ubwo ni bwo twatangiye dutangirira ahantu hitwa mu kindi gitangazamakuru cya hariya gutya ku gishushu sinamamaje nawe urabyumva noneho byatangiye new voice ari group y'abasore babiri ni nako bari nako bazahora kuva 2015 icyo gihe mwe mufite nk'imyaka ingahe iri muri 2015 twari nko muri 13 nyine ya gutyo ariko urumva mu 2015 nubwo itsinda New Voice ryabayeho ariko mbere yaho buri wese arasanzwe aririmba ku giti cye mu 2015 nubwo twemeje ko hagiye kubaho iryo tsinda rya New Voice turyita New Voice nyine nk'ijwi rishya twifuza guha abanyarwanda muri rusange ikindi mu 2015 dutangira rwari urugamba rukomeye rwari urugendo rurerure cyane ntavuga ngo mubashe kubyumva mu 2015 twakoze indirimbo ya mbere tuyita Visa featuring Mutare Gabby nyuma yaho tuzakora na Rinkumbuye nyuma yaho hakurikiraho Mabote twakoranye na Ziggy Double Five izindi ebyiri zaciyemo hagati hari izo twabashije gusohora hanze hari n'izo tutasohoye bitewe nyine n'impamvu runaka ubuzima bw'ishuri buba bugoye kuvanga ubuzima bw'ishuri na music n'ikintu kigoye kuri ubu rero dufite indirimbo nshyashya yitwa Kugukunda twakoranye na Jones Peace audio ni muri Monster Record mbere gato ariko yuko tugera kuri iyo ndirimbo nshyashya kuko urumva hari urugendo runini ruri hagati aho ngaho kugira ngo tugere kuri iyo ndirimbo nshyashya nayo turaza kuyigeraho ariko ubanze mumbwire amashuri waruvuze ngo imbogamizi mwagize ni iki harimo n'amashuri ubu ngubu amashuri byifashe gute ubu rero hari ikintu wavuga ngo buri ntore igira umutoza wayo umbabariye ndi umunyarwanda nyamunyarwanda niyo mpamvu ndi buzimize cyane twarize tuza mu muziki hari ukuntu twasanze umunyamuziki afatwa twasanze umunyamuziki ari umuntu utadahabwa gaciro amazina yabaye menshi basagihobe n'abandi ariko uko generasiyo zagiye zihana niko hagiye hazamo impinduka ubwo rero natwe twagendeye muri wa mujyo umwe wo kwiga ubu twararangije secondaire ubu ni ko bimeze mwese mwararangije twese twararangije byiza cyane hanyuma izo ndirimbo zanyu mwagiye mukora mbere kuki zitagiye zimenyekana cyangwa urumva nk'abantu bamaze imyaka ine mu muziki itanu ntabwo izina mufite uyu munsi ringana wenda n'iyo myaka mwe mubona ari ukubeshya hari impamvu nyinshi na Chris ari buze wanyunganira cya mbere ubushobozi ni ikintu kiba imbogamizi cyane twigeze gukora big hit cyane mu Rwanda twayikoze muri 2015
gatandatu ndirimbo yitwa Viza. Viza yanadukinguriye amarembo cyane. Twari turi kumwe n'umutareka ariko twabuze ubushobozi bwo gupushinga iyo hit. Ubundi iyo usohoye hit urabizi nawe uri umunyamakuru, biba bisaba ko nyine iyo hit uyisunika. Ubushobozi ntibwari buhari, igihe cyanuza nyine cya promotion n'ibindi, ibi bintu bisaba kwiruka, ntabwo cyari gihari. Ishuri byagera ku ishuri bikaba ibindi bintu. So rero nkabona ariyo mpamvu itigeze ibihangano byacu bitigeze bigera kure nk'uko byari bimeze. Example nshobora kuguha ndirimbo twebwe turi n'abanditsi twandika ibintu byinshi, indirimbo z'abandi twabandikiye abo bantu zabaye successful, abantu barazimye cyane. Indi mbogamizi yabayeho ituma igihe tumaze mu muziki gitangana n'izina dufite, ibyo byose twabikoze mu myaka mu 2015 na 16 kugeza na n'ubu nta management twigeze tugira. Ni kwa kundi ushobora guhura na management runaka mukumvikana ukandika proposal yawe ariko ugasanga ibyo mwumvikanyeho ntibabikoze, mugiranye amasezerano uravuze ati wenda nitonde ndeke gusinya contract, harabanza kumenya nyine uyu muntu tugiye gukorana n'umuntu umeze gute. Iyo mbogamizi rero yuko nta management cyangwa nta support ihoraho twari dufite, nicyo kintu cyatumye iyo voice itagira idatumbagira cyane itagenda ngo tuyumve. Wari ukomoje ku ndirimbo ngo mwandikiye abandi, ni nk'iyihe ndirimbo mwandikiye abandi? Indirimbo zo nyinshi twagiye twandika ke mwazimenye, ariko nanone buriya hit niwe wakunda kuvuga ngo promotion yose ni promotion, ntabwo nshobora kwifata ngo mvuge ngo uyu muhanzi uyu n'uyu n'uyu twaramwanya. Ariko nta n'ikibazo ndatekereza buriya hari ikintu kimwe dukwiye guhindura. Ubu ngubu numva ko umuhanzi kuvuga ko wamwandikiye indirimbo bitakiri big deal, kuko na cyane ko n'aba bahanzi bose bateye imbere duhereye kuba muri Amerika arakubwira ati ngiye ndirimbo nanditse gutya nanditse gutya na gutya nanditse n'uyu n'uyu, especially n'ejo bundi Danny Vumbi nawe murabizi ko ari umwe mu bahanzi mu banditsi beza b'indirimbo. Uyu munsi afite umushinga wo kwandika indirimbo akazigurisha cyangwa agahuza abantu b'abahanga mu kwandika indirimbo bakajya bazigurisha, nabo nyine umushinga we wapasinze. Numva rero kubivuga ndumva atari so ari muri abo ngabo twakubwira nka babiri, twakubwira nk'umuntu witwa Princess Priscilla. Princess Priscilla twaramwandikiye, twandikiye n'abantu bahanzi bendi kubera impamvu nabyanze cyane mentioning abo bantu, hari ukuntu iwe hari ibyo bavuga kugira ngo uzanyuranye n'umuntu. Urabona Chris, ego Chris, urabona kuvuga ngo mwandikiye uyu muntu indirimbo nge ntabwo mbifata nk'ikibazo, ahubwo mwebwe kutabivuga urumva bisa nkaho ari ukwikina. Tuvugishwe kuko nimba umwiye ngo mwandikiye abahanzi indirimbo ziba hiti, mwebwe ntabwo nyine muri hiti nyine, ntabwo yanyu nta yanyu tuzi wenda yagize hiti cyane. Urumva rero kugira ngo abo bantu babyumve nyine mugomba kutubwira izo arizo. Hari nkeneye umukunzi ya Princess Priscilla. Ndijake nayo abwire iyo ni ya my brother yitwa Musimbure. Musimbure ya ninde hanze Jolly. Hari indirimbo ya nk'umuntu yitwa Phoebe Jolly Kids, n'abandi
kubera ibyo nyine twahereyeho
tuvuga ari ko nyine ahubwo umuntu iyo harareba BTN rwose ushoboye yagira yatwegera. Ngize ikindi kintu nongeraho, hari contact number ya New Voice ubu turi gutanga kuko abantu bari kutubwira ko badushaka ariko ugasanga ntibari kutubona. Hari contact number dufite turi gutanga, sinzi niba nazo. Uretse uraza kuyitanga turi kugana ku musozo kugira ngo n'uwabakunze nawe akomeze aryoherwe n'iki kiganiro. Hanyuma ikindi kintu ngarutse ku bya dreads ya Chris, hari ikintu tuvuga ngo umuziki na kazi. Umuziki na kazi kandi gahemba neza. Gahemba neza. Example nkatwe izina ryacu ntabwo ari rinini, ari kwaho riri hari ikintu umuziki wamaze watwishyurira ishuri kuva troisième seconde supérieure yose. Umuziki wishyuye ishuri, umuziki dufasha mu bintu byinshi basic need. Rero ni byiza aho umubyeyi iyo yabonye ikintu wagiyemo hari ikintu cyinjiza. Ni impamvu y'Imana gushyigikiye. Cya example nka papa wanjye ni pasiteri. Ahubwo kantu katubwira neza. Dadi wawe ni pasta muri iyo rusengero. Restoration. Wowe ukaba uri umuhanzi wikorera secular music. Secular music. Yes. Mu bihuza gute? Ntabwo ajya kubwira ngo wazaje ukaririmbira Imana. Ni umuririmbyi nawe. Ariko ntabwo abikora giprofession. Ariko hari ikindi kintu abantu bagomba kubanza kumenya. Musique tuyikora nyine ni ikintu dukunda kuko utabikunda ntabwo wawe ukiri kubikora aka kanya. Ariko tubikora nk'akazi. Kandi umurimo w'Imana wose ntabwo ari kuririmba, ntabwo ari kuririmba gospel. Ushobora kuba ntaririmba gospel nko ndirimba ndirimba secular music ariko ku ruhande mfite indi mirimo y'Imana no kurimora pe. Rahari njye na Jacques tuyiziranye. Mwiza. Ahubwo ni nayo mpamvu ndavuga ngo urebye umuntu yadukunze yagiye uri social media platform yacu agashaka New Voice. New Voice Jacques Kibamba Christian Zahabu official Instagram niyo muri iminsi ihera twita. Nimero zo muraza kuzitanga nyuma. Ukijya muri musique ntago muzeye yabanje kukubwira ngo uratanye cyangwa abanze kubigira big deal. Apana nyuma yuko bitangiye kukuzana umusaruro ukibijyamo. Byarangoye papa. Byarangoye cyane. Nyine urebye ukuntu byatangiye ahantu mwivuka Art Center. Mwivuka Art Center. The flowing nari umuraperi Imana nubwo mvuga uko ndanarapa shirika riri neza ntabwo ugomba kuyiheza ubuzima n'uruziga kuko ubuhora buto neza uramenye ntuzi neza kwere yabi cyangwa heza mu guhitamo kwa witonda umenye gushishoza ko bikorwa biboneye nibyo biza kweza Imana iza kuvibra mu bazo nayo bahuza nitwara neza mu buzima uzabusoza neza nakora pirayo. Yes. Hanyuma uyu munsi mutuzaniye indirimbo mwakoranye na Peace. Ubundi gute kwanza kugira mukorane na ndirimbo? Ntabwo byabagoye, ntabwo Peace yabanje kubagora. Ukuntu ino projet byagenze, iyi projet kuyitangira byari urugamba rukomeye cyane, byari inzira ndende. Iyi projet tujya kuyikoraho twagomba kuyikorana n'umuntu witwa Tom Close. So kubera ko kondisiyo yari arimo z'akazi n'ibindi bitandukanye twabihuje nuko dusanzwe dufite inzozi zo gukorana n'umuvandimwe Jarvis Peace. Tumugezaho igitekerezo ntabwo yatugoye, niyo mpamvu tumushimira arakonfirma twumvikana ku recording. Project twayikoreye muri Monster Record kwa Zizu, yakozwe na Not Speed. Ibindi ntabwo nahwema gushimira abantu badufashe kuri ino project. Harimo narabivuze ntabwo natinya kubivuga wenda, ntabwo natinya gushimira The Pen, ntabwo natinya gushimira Buravan, ntabwo natinya gushimira Maliva udukoreye video n'abantu batwambitse. The Pen na Buravan babafashije iki? Ubundi ibintu byose nyine bigira umuntu ubifasha kugira ngo bibe successful. Urareba iyi ndirimbo twari recordinze indirimbo eshatu. Hanyuma The Pen abyumva akavuga wapi oya mani
hari byiza bindi byiza cyane birenze dukoze song araza aravuga ati ewan uyu ni umuziko hanyuma Buravan ya to direct in the new recording araza man ya Timotokaye araza ara to directing ni ibintu byiza cyane shima ntakwema gushimira umuntu yitwa Lisudi Lisudi ni umunyamakuru nyine muramuzi Lisudi apostinga cyane abahanzi b'abanyarwanda kandi posteze zibyara umusaruro hanyuma Tom Cruise yababwiye ko ari ukubera iki adashoboye kuboneka Tom Cruise agira umwanya muto agira umwanya muto bareba noneho muri iki gihe twakozemo byaragize abaganga bari bakeneye cyane nanamushimira cyane buriya ni umuntu aragira ni akubonamo nk'umunyembaraga zisumbye n'izo waba ufite byatangiye avuga ati mwakorera aha n'aha mujye muri Monster Record mwihiringe ibi ikindi kintu nyine abantu nk'abariya baba regent ntabwo natinya kuvuga ko ari umu regent hari inama zindi batugira hari ibindi bintu byinshi cyane batubwira baba bazi twe tuba tutazi turabibashimiye cyane hari abantu bavuga ko hari abahanzi bamwe mu minsi ishize nagiye numva bari kunenga aba bahanzi bafite amazina bamaze kugerayo nk'abo ba Tom Cruise ba The Ben ba Buravan n'abandi hari abo numva babanenga ngo ntabwo bafasha abahanzi bato bakiri kuzamuka ibyo bintu biterwa n'ubufasha baba bakeneye ubwo aribwo kubera ko ntabwo watera intambwe eshatu utabanje gutera intambwe imwe buri rugendo rutangizwa n'intambwe imwe ariko nanone ikindi kintu umuziki ni business ntabwo nakubwira example nka Tom Cruise uri umwana muto winjiye mu muziki urashaka gukorana na The Ben Tom Cruise oya nyine bisaba ko abona ko nibura hari ikintu abone ko hari ikintu ari buhereho agufasha hanyuma Chris ndagira ngo introducing indirimbo yanyu indirimbo nshyashya mwakoranye na Peace nyine introducing nk'umunyamakuru ugiye ku introducing indirimbo nshyashya ya New Voice muraho neza mukurikiye BTN TV kuri ubu ngubu tubafite indirimbo nshyashya y'abasore ba New Voice ikaba ari indirimbo yitwa Kugukunda bakoranye na Jolis Peace kuri ubu ngubu yamaze kugera kuri YouTube wajyaho ukayisarcinga audio bayikorewe na Knox Beat muri Monster Record hanyuma video bayikorewe na Maliva kuri ubu ngubu rero yamaze kugera hanze wajya kuri YouTube ugakora subscribe and then ikakuryohera wabibasha yabibasha nawe ushaka kumurusha njyewe tugerageze ok ikiganiro nta kindi ni BTN bise byicanga ariko nari ngiye kuvuga ati ikiganiro nta kindi ni Melody da Freak mugezwaho nanjye Jacques Kibamba kuri uyu munsi hari indirimbo nziza cyane bahise kugukunda ni ya New Voice featuring Jolis Peace indirimbo nziza ibaryohere we back mwabikora neza cyane hanyuma turi kugana ku musozo kugira ngo mugire ubutumwa mugenera abanyarwanda bakunda abakunzi b'umuziki nyarwanda muri rusange n'abakunzi banyu by'umwihariko and then ubwo muraza gusoza mutangana za nimero zanyu ku buryo abantu bashobora kubabona gato muri mwembi ninde mukuru njyewe na Chris turushanwa igihe gito
Ubwo rero burusha mu myaka ingahe? Turusha mu minsi. Iminsi. Ingahe? Ari iyo minsi sinyeme. Ninde waje? Okay, katugeho ninde wa ubonye izuba mbere. Ukwezi ni kwa munani. Mwese. Ni tariki ya mbere, ni tariki 18. Tariki 18. Oh, ubwo uranyi byari. Arabitsindagiye abanje ubitsindagiye. Ngo nge ni ya mbere, yewe ni 18. Aya, nene. Urebye nyine nge navutse 18 cyabisubire mu nyorohereze kwezi niko yesi gaho kirisitangira nacyo uragira icyo ubwira abanyarwanda icyo twabwira abakunzi b'umuziki nyarwanda muri rusange icya mbere no gushyigikira umuziki nyarwanda urugamba turimo rwo kuzamura umuziki wacu ni hatari ndimo ndareba bino bihugu bya Nigeria Tanzania ukuntu bari kudusiga ariko cyane cyane Nigeria yo iri ku rundi rwego. So icyo nabwira abakunzi b'umuziki nyarwanda icyambere no gusupportinga umuziki nyarwanda hari ikindi kintu nabonye ku bintu bijyanye no gukora share. Urabona bira bintu abahanzi bakora bagakora share link nta muntu ugifungura link. Ushobora no gufata link ukayishyira kuri stati ewa nta muntu uyifungura kabisa. Icyo rero nabasaba no kugira ngo bashyigikire umuziki nyarwanda umuziki wacu cyane cyane ko nyine igiti kimwe atari ishyamba. Ikindi kintu nasaba n'abahanzi nyarwanda ni ugukora teamwork kuko nidakora teamwork ntabwo ibintu bihugu tuzigera tubifata kwe ya ikindi ku bantu bakeneye new verse ukeneye kutuganiriza ukeneye kuduhereza inama abantu benshi bakunze nyine kuvuga cyane yuko batajya babasha kutubona nyine uko bikwiye hari contact namba dufite ni 07/788/97/43 nongere nyisubiremo 07/788/43 nanjye sinarangiza ntashimiye kuko abanyarwanda bajya bavuga ngo udashima baringaye ndabanza gushimira cyane BTN televiziyo ya BTN ni televiziyo yaje ikenewe cyane mubona za Salax Award zica hano n'ibindi bivuze ngo BTN televiziyo nziza cyane kandi y'ingenzi hari dafari BTN shyira ku muziki nyarwanda ndabashimira cyane papa nkashimira Melody d'Afrique Melody d'Afrique kiganiro cyiza kimyidagaduro rwose tubashimye umwanya wanyu duhaye aya ni amahirwe y'imbonekarimwe ntabwo ari buri muntu wese rero nasoza mbwira abantu ngo channel yacu ya YouTube yitwa New Voice Muzika muzika mu kinyarwanda jyaho kore subscribe hanyuma ujye kuri Instagram ufollowing Jacques Kibamba ufollowing Christian Zahabu official hanyuma usige comment kuri New Voice Muzika hanyuma mugusoza mwongere mudukubitire ka kabirimbo iyo ndirimbo nshyashya mfitima mvibihumbi zituma ndusha wo kugukunda niyo byabisekonda sinakureka ngo ugende talengo mfitima mvibihumbi zituma ndusha wo kugukunda niyo byabisekonda sinakureka ngo ugende dare nzagukunda mpaka paka nzagukunda paka my forever baby nkunda nkukunda nitetere mfumbata igikobwa nisigwe burya ni wowe mpamvu yo kubaho kwanjye ntuzirane nyora akajuru kanjye I don't know where are you coming from nsinshidikanya nkuko ari wowe mpano yanjye wowe mfitima mvibihumbi bituma ndusha wakugukunda ibyo urabika urakoze cyane